Kuwa kabiri kwezi kwa gatandatu itariki 18 2024 uyu ni umunsi w'ijana na 70 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Isezerano ry'umunsi: imigisha nguha izahera ku mutwe wawe igere kure, igere ku misozi ihoraho, kandi uzaba umutware wa bene so. Itangiriro 49 ku murongo wa 26. Bibiliya iravuga ngo imigisha so ahesha irenze iyaheshejwe na data na sogokuru, igera ku rugabano rw'imisozi ihoraho, izaba ku mutwe wa Yosefu, mu izingiriro rye niyo mutware wa bene se. Amen. Mwene data, akira iri sezerano uyu munsi. Iri ni isezerano ryawe, iri ni isezerano Imana iguhaye. Igiye kuguha imigisha izahera ku mutwe wawe, umutwe wawe igiye kuha ubwenge, uzaguka cyane, uzagira ibitekerezo. Ibyo bitekerezo ngo bigende bigere kure ku misozi ihoraho, hazavamo vizio izahoraho, abantu bazakomeza bagendera muri iyo vizio. Imana igiye kwagura ibitekerezo byawe, uzakora ikintu abantu benshi bazagenderamo kandi ntibazibagirana. Izabahereye ku mutwe wawe igere kure ku misozi ihoraho, ngo kandi uzaba umutware wa bene so. Benshi bazitirira izina ryawe, na bene so bazagiramo umugisha kubera icyo gitekerezo Imana igiye kugushyiramo. Wisuzugura uwo mutwe wawe, Imana igiye kuha umugisha, kandi iyo migisha izagera kure ku misozi ihoraho. Wizere, wakire muri ibi bihe. Imana iguhaye ibitekerezo, Imana iguhaye umugisha, Imana iguhaye ubwenge, Imana iguhaye umushinga, iguhaye iyerekwa rizakugeza kure. Mana ndagushima ko umugize umutware wa bene se, umuhaye umugisha uva mu mutwe ukagera ku misozi ihoraho. Ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.